Alright, twaje mu ndirimbo nshyashya bayita "Try", ni iya Pink ariko afatanyije na Alan Walker. Agasobanuye Plus, umva amagambo neza witonze. About what he's doing, Ese ujya wibaza icyo ari gukora? how it all turned into lies. Ukuntu byose byahindutse ibinyoma. Sometimes I think that it's better. Rimwe na rimwe ntekereza ko ari ibintu byiza cyane Never ask why. kutigera wibaza impamvu yo. Alright, umva amagambo neza witonze. Atahari ukwifuza abagiye kuba ikibatsi, ahari ikibatsi naho hari umubano w'umuntu uba ugiye kwangirika. Gusa nubwo byangirika, ntabwo biba bivuze ngo ugiye gupfa. Uba ugomba kongera guhaguruka, ukagerageza, ukagerageza. Uba ugomba guhaguruka And try, ukagerageza rwose. get up and Erega uba ugomba guhaguruka and try. ukongera ukagerageza. Raise the fire, Ahari be a flame. Raise the flames, ahari ikibatsi naho get burned. haba hari umubano ugiye kwangirika. Gusa n'igihe byapfuye byose, ntabwo uba ugiye kurangira nawe. Uba ugomba guhaguruka, ugomba kugerageza nanone. Alright, Alan Walker ari kumwe na Pink, batubwira ngo "Try" cyangwa se gerageza. Indirimbo nziza cyane ikoze mu njyana ya Alan Walker. Ngira ngo murabizi ko style ya Alan Walker ari iyi ngiyi. Alright, umva amagambo neza witonze. Funny how the Biratangaje cyane ukuntu umutima ushobora gutuburirwa holding just a couple of times. inshuro irenze imwe rwose pe. Why do we fall Ese kubera iki dukunda byoroshye cyane even when it's not right? kabone nubwo byaba bitari ibintu by'ukuri? When there is desire, Ahari ukwifuza kwinshi a flame, abagiye kuba ikibatsi, raise the flames, ahari ikibatsi naho get umubano w'umuntu uba ugiye kwangirika. 'cause it burns Igihe byose byarangiye rero, down. ntabwo bivuze ngo uba ugiye gupfa. Uba ugomba kugerageza And try guhaguruka, ukongera ukagerageza. Ugomba guhaguruka and try, ukongera kugerageza. get up and Uba ugomba guhaguruka try and try. ukongera ukagerageza rwose. Desire, Ahari be a flame, icyifuzo haba hagiye kuba ikibatsi, flames, ahari ikibatsi naho get burned haba hari umubano w'umuntu ugiye kwangirika. Igihe byose byazambye, ntabwo uba ugiye gupfa. Uba ugomba kugerageza ugahaguruka, ukongera ukagerageza yewe. Alright, kora subscribe ku Gasobanuye Plus. Twitwa Gasobanuye Plus kuri YouTube, hanyuma tukitwa Gasobanuye Plus kuri TikTok, Agasobanuye Plus kuri Instagram ndetse na Agasobanuye Plus kuri Facebook. Hanyuma hose ukadukurikira kugira ngo ujye ubona update. Alright.